Batera rap mu kirimi cy'iwabo, sibyo, mu Gishinwa. Rero nanjye nshaka nabateraho rap imwe yo mu Gishinwa. Umva nyine, yumve, banza shushasha shisha shushusha shankishi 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 sha. Iyo nyine tugereranyije nko mu Kinyarwanda ni nk'iya Jay Polly, sibyo se? Aya man, twaragurutse turenze n'ibisiga. Mva Turaguruka. nkubwire. Huh? Ejo bundi watubwiye filime y'Abashinwa. Sorry. Ubu ukurikiyeho utubwira indirimbo y'Umushinwa, niba ari Umushinwakazi. None n'akanya urangiye utubwira ngo hip hop y'Abashinwa. Ibi bintu uba wambaye nibyo bigushuka. Wagiye uvuga iz'Abanyarwanda. Y'Abanyarwanda nyine nageranyije mu Kinyarwanda, avuga ati yaba ari nk'iyande, nk'iya Jay Polly nyine, nk'umusaza, umusaza n'umusaza. Abanyamagambo rero. Risaza risaza wawe. Aya yajya ivuga ibintu byumva. Njye hari inyana y'imbwa nzabakubita. Wakubaza avuga ko wakize. Njye nshobora kuzabakubita. Ahubwo man, mva babwire, ejo bundi hari ahantu nabonye flat nshyashya. Flat? Flat. Tuyiterure se? Aya se wagira ureka? Na nyirayo namuterura. Ejo buretse ejo bundi napfumuye sako, urumva wumva? Hari harimo amafaranga. Ejo bundi napfumuye sako ngiye kuyageraho nyine, urabona kubera ko ibirahure biba biri atibaye, uzi ibintu bankoreye? Kubitaho iryinyo rihita ifungura. Ariko ikibazo nyine nari mfite ni uko mfite umutwe ukomeye kurusha uw'amarobo. Bankubise isasu, ndagenda nkubitaho umutwe nka gutya, ko wari unkubise umugeri, Imana. Narigize nyine ngo hano niho tugeze, hari niho urasa. Nyine nta kundi tubibaho. Hari ukuntu hano ndabona abajama banjyana imbere yo wajama wajama. What's up, what's up, man, ikiginga? Man, gabanya amagambo man, ukoresha ibikorwa. Salama pe. Narakubwiye man, narakubwiye buriya. Bere ngo gute se? Nyine nindi kureba ikabutura. Ase man, yasaga wagiye wambara n'iyanjye. amarinete neza, ntabwo uzi ko ibintu byakomeye. Urakoze, Umva urakoze. rero, mwumva Nyine akantu ufite aka kanya mwe mucecetse gatoya. Ntago amatwi man, uzotora uwo muzosi, ntabwo nshaka kureba umuzosi wawe. Ntabwo nyine so nakora n'iryinyo. Nyine butuje gatoya nyine, maze navuga ibyo mvuga, sibyo? Nyine hari ikibazo, hari akantu mfite rero. Rata nyibwirira man. Umva rero, Nyibwirira. uwo niwo afite ubwenge, kuko aba ngaba aya matungo abiri ntacyo, aya matungo abiri ureba hano gutya. Arega ni imisaya myiza, urabona ko ni imisaya. Ceceka, ceceka. Umva nyine, sibyo, kambereke. Hari baby noneho ngiye gusohokana, urabona ukuntu nambaye, ya baby yanjye urayizi? Ndayizi man. Ya baby yanjye. Itutse nk'inyama y'inyoni. Superanza agasesa. Eh, nawe urabizi, ndakeka nawe urabyumva. Icyuma muri make. Eh, noneho kambereke rero, sibyo, mwebwe kanze mbemeze. Noneho turasohokera, mwebwe mujye muza mwiyeranje gake gake, sibyo, mundebera ku ruhande. Tureba ibyo muri gukora se? Njye nshaka kubemeza, ahubwo se kanze muhamagara. Bya bindi byo gutya muri gukora. Ahubwo mwe muncomotse man, muncomoke, ngenda, sibyo, ndaje. Mu kanya. Turaba tubireba. Nyine mu kanya turazenda natwe twasamuraho nyine. Ayo magambo yawe adashyira. Turaba tubibona, turaba tubibona. Ariko man, ikabutura yanambera, sibyo se? Ikabutura yazambera. Aba bajama, mana yanjye, nshaka kubemeza byari ibyo kuvuga ngo umuntu yemeje undi. Kamamagare chérie, sibyo, kamamagare chérie iherwa na 90 na afande Erike Kabyorogo, Mukesha Kabahinzi na Roza. Aha kamamagare chérie wanjye rero, sawa, nta kundi. Yes bae, ngo mumeze mute se? Chérie, umeze neza? Mvuroshye, umva cya kintu nashaka kukubwira. Umutima mwiza, mutima mba ase ba witonze gato, reka gusuka amagambo menshi, kankubwire, sibyo? Wowe nshaka kugira ngo usohokane, nkujyane muri Convention, nkuzamure muri City Tower, nkuzamure ngugeze hejuru yaho no ku Kanunga. Sasa hivi rero nshaka kugira saha zino, ubu tugeze saa 8:30, sibyo? Oh, ubu ngezeho, ahasigaye tujye haha boro, ahasigaye ngewe mwemeze ndakugurira ifi, ifiriti, isarubeti, buri kimwe cyose urakina, mbese wowe ukimbaza. Okay, sawa, nta kibazo, zibura ibi, sawa, nyuma y'iminota 3 ubu ngezeho. Ati nta gisimba cyankangira ngo igisimba nta naki ndikumva. Ariko Oh bébé, waje se? Oh chérie, meze gute se? Chérie, meze gute? Ariko rero unameze neza. Chérie rero, ibintu turagenda turamanuka tugera ku musozi, umusozi wa Burongero. Ah. Nawe se ubundi wagize ngo ndagukunda. Nyine urikumva iyi misozi yose urabona imbere ahangaha, urikumva hariya hose ureba, dore hari amatungo atandatu cyangwa se amatungo menshi, urikumva hose ariya yose hose ni iwanjye, urikumva. Ah, pe, nubwo ndeba gutya se wagize ngo. Ii, nari nagusohokanye nge nje kugira ngo ngewe nkwereke ubusitani nge niyubakiye ngewe ku giti cyanjye. Dore kariya gasozi kepfiriya, hariya hari amatungo ane. Amatungo ane urayabona, amatungo ane hariya, amatungo ane dore urabona harimo ihene, intama, ingurube n'ipusi. Biriya byose ni ibyanjye. Nuko rero ndagusohokana, ndakuzana. Urabona iri kote, uraribona buriya riba twarihanaguje essence za mazutu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hasi ubundi wagize ngo Ese chéri, waje hano kugira ngo gusa Hey, pe buriya ngewe nararebye mbona uburyo witwara n'uburyo ugenda undebamo, ukandeba akana ko mu jisho, akandi akana ko mu gahanga, akandi pe, ngiye nararebye nsanga pe urukundo umfitiye ni rwinshi cyane. Cyane. Ariko rero pe, burya hari igihe umuntu areba umuntu akumva aramukunze, urukundo rukagenda rukazamuka rukagera ku mapoto, rukarenga amapoto rukagera ku bicu, rwagera ku bicu n'Imana ikabibona. Nibyo. Mbe ariko ndagukunda, nawe akabizu kawe kari kanakenewe rero. Ese be ni gutyo ni icyo cyakuzanye cyangwa sinzi ibindi bintu burimo wowe? Nasi icyanzanye ni ukuguha akabizi. Aka kabizu nako kaba gakenewe mu rukundo, ibintu byose biba bikenewe, umuntu akishimana n'undi akamukezereza za ndomboro ya soro, ndomboro ya soro, umuntu akamanuka undi, Buriya na tayici turazizi, umuntu akigisha undi tayici, shotokani. Uzanyigisha. Wa dori uri kumva, urabona twebwe tuba tubizi byose. Ndabona urenze. Ariko nyine ibindi byari gisigaye ni ukugira ngo nawe urabibona nyine ko hari ikintu nyine nkeneye tu, hari ikintu nkeneye, urabibona ko hari ikintu nkeneye tu. Ni nk'igiki? Hari ikintu nkeneye. Asimana ubu nk'iki kiba kijya he koko? Ase bite? Umva Ni nkubwire byiza gatoya. nyine. Mama yarambwiye ngo ashaka kugutuma guhaha inyanya kandi umunsi turi buburare ntutazihaha. Ngenda ubwire iryo tungo ribyihorere, umuntu utarajya abyihorera. Uri kumva iryo tungo ngo ni mama, ariko nk'abo babyeyi koko boga arakazana inzoka mu maso. Naho ubundi se hari ikibazo nari mfite, umva kinagemerewe rero, Reka. kuko urabona nyine na lisani yanjye, ni lisani yanjye, ni lisani yanjye. Mva Asima nk'iri tungo riba rigiye koko mama. Ihene iri kwabira na misaya myiza ikeneye ubwatsi. Nese ibyo ngibyo ninde ubikubajije? Ngende mbwire papa aza guha hejuru rwose. Aho wajya ugenda Se hari ukuntu umuntu bamubyarira ku mukingo ni ukuri, cyangwa se bakamubyara batabiteganyaga. Naho se ubundi be aba ngaba hari amatungo mu rugo tugiye dufite, amatungo magufi, amatungo maremare. N'amatungo y'abantu se. Dore nk'iri tungo riba riza kumbwira, uraribona? Kakakeneye kuza ukamukarabya. Yesu manone umanike nunu, ndi kumva nahita nkumira neza burunguri, kandi nta nubwo nanavuga burunguri ni bunguri. Nasi ko mbona bagushaka cyane. Oya ntabwo banshaka, nuko nyine bari bambonye ndi n'intuza yanjye. Naho ubundi se wagize kuri lisani, iyi lisani yanjye kuri kurira gukira lisani, uri kumva iyi lisani urayibona iyi lisani? Ndayibona. Buriya iyi lisani ni lisani, iyi lisani ni lisani pe. Ariko nyine akantu nashaka kugira ngo Ushaka iki? hampaye koko. Ni iki? Wampaye koko, nese wampaye koko. Ubu kumpa ni ikibazo koko? Ariko muri none ngaho naho ndebera noneho basi. Oya, Kiri gabanya umujinya ubanze wumve. Nyine ngakira basi ikote, burya ni ngo burijyane mu rugo, basi turaza kumvikana. Ntago mva hano Nyine buretse tutumvikanye. turaza Ntago mva hano kumvikana ugeze mu rugo. tutumvikanye. Ntago mva hano tutumvikanye, man. Mama yambwiye ngo ibiryo byanjye niwe wabiriye kandi ava hano ari uko tuzi kubisangira. Ntabwo bishoboka, ntabwo nava hano. Ntabwo nava hano. None se ubu noneho mbigire ne koko, eh? Basi Ntabwo mwi nava. ngo basi Ahubwo ndanaryama, reka ndyame. ngo basi Ntabwo nava. kiri telefone basi mu Yizane, nayo yizane, ntabwo nyanga. ngo nawe kiri Umva muvandi peti, wikwiga ujya muri byinshi cyane. Mama aravuze ati gira vuba ujye None se wewe gira vuba ujye wikino. gusenya agasunzu nikambwiye. Ngo nawe kira basi iki gipira, noneho nawe ujyane, sibyo kiratwara sibyo? Ariko ntabwo mva hano. Turava hano tutakujyanye ibiryo byanjye se urabona None ndabyanga. ngo basi mwakire n'ibi ngibi, mumpe amahoro sibyo, mumpe amahoro sibyo, ngakire. Bizane. Ntabwo mva hano sha. Nese be noneho rero turagenda, urumva turakomeza tugera Nyamabare, tuvaye Nyamabare uko undeba gutya nuko mba nshaka kugira njye muri siporo, abantu bakagoma bakandeba, buriya siporo ndazikunda cyane, siporo ni ingenzi kugira ngo nerekane amatuza yanjye yajyana. Hari ikindi nibutse. Ariko zima ni none ngenda narira, Iki ariko ntabwo nabyemera. ndanarira. Mbebe hari ujyanisha amazi wa maruri isafuriya mani. Isahani yanjye nta rusenda rwa juru, none warasukamo kugira ngo naze kurya, ntabwo byemeye. Bava dutahe. Ubu icyo nicyo kibazanye, umuntu aba yasohokanye na Igikoma cyanjye cyari gifashe none Uyu ni chéri wawe, wakinyweye. uyu ni chéri wawe. Uyu ni be wanjye man, ni be. wanjye, ni ukuri Umva kwanjye, ni rata be wanjye, uri umva kumva, ni be wanjye. Mama. Ni Oya, be wanjye, oya, uramujyana ni be wanjye, mbimubwiye, uramujyana ni be wanjye. mbimubwiye, ndabimubwiye. Rata njyewe mama yansigiye ibiryo No, ku gasahani. Urumva njye ntabwo njya ndya urusenda. Arangije asukamo urusenda, akanuza agacupa kose k'urusenda Ubu rw'ifu. muri kugira mbaye Kugira ngo naza kubirya. uyu Uyu nguyu. nguyu dore iki kirareba nk'intuza ase man nabahaye buri kimwe cyose bose mbahangahe none? Arega uyu nguyu yaba sukari man, yaba sukari. Mwirangamuntu. Majyane. Tugiye vuba dutwara. Basi ngo mumfashe. Ntago basi, mava, mumfashe. seri. Gato, sibyo, iminota 3, sibyo, iminota 3 yonyine. Itatu ni myinshi, itatu ni myinshi. Basi ibiri. Ibiri ni myinshi. Yose mumva twumvikane. Ibiri yose? Umva be, Ibiri ni myinshi. umva be nyine, buretse manzi nakwereka, sibyo, muri aho ngaho gato ndaje manzi numvikana aba petit frère banjye, sibyo, kamanzi nababwira, sibyo, murabona nanjye byakomeye, sibyo, murabona ibintu byakomeye, sibyo, isani yatuzinuza, uri kumva, isani yatuzika, murabibona nawe urabibona, reba hano, uri kumva, urabona ko ibintu byakomeye, sibyo, mumfashe iminota 2, iminota 2 cyangwa se umwe, uri kumva, buri wese irindazi n'igicuma. Nshaka benya, nshaka benya ne benya. Nta kibazo. Benya. Ndakikugura. Ariko nanjye ubwo kuri ibyo ushaka gukora nanjye ndakoraho. Buri kimwe cyose. Nimba narakoraho ntago nahava. Ngo mwice ngo ni iminota 2 mwe muze kuza. Amasegonda 3. Buri kimwe cyose sinakibahaye, murabibona ko nakibahaye, ngo basi mumfashe. Ndebe niba biri buze. Mumfashe. Amasegonda 3. Ngo mumfashe, sibyo, mumfashe, sibyo. Nako sibyo, wagize ngo ibintu ntabwo ibintu biba bikomeye. Twaragiye tugera iyo ngiyo za Mombayi, turagaruka tugera mu Gikuto, tuvuye mu Gikuto tuzi aho twagiye se? Twarongeye turamanuka tujya epfo Nyakare. Noneho Nyakare hari hariyo agakecuru, uri kumva, ariko nanone byari byakomeye, nawe ntiwumve ko ibyo byakazi. Wampaye koko, ndi wampaye koko, wampaye. Oya, inzara iranyishe, vuba mujyane gusobanura ibiryo byanjye.